nkunda kumufasha iyo abivuze, ariko iyo bafasha umuntu batamumubwiye ntabwo aba ari byiza. Bimbonye ejo bundi kuva ku myaka 2 y'ikijumba navutse mbaye mukuru igihe mama yabyaye kwari nago twatuje ukuntu turi kubikora kwera nago yafite amafaranga nimba yo mbona inshuti zanjye ngo cyaje sigaze tugura twicara bitavuga ati mana hari aho wadukunze nimba abapapa bacu baratwanze ariko wowe uracyaduhetse suri bwiza gusa ahubwo umwana wawe ahakora n'ubuzima bwiza rya shuri ryabaye ikimenya bose kubera gutanga uburezi bwiza ndetse no gutsindisha abanyeshuri bose bize Bize Foundation School iherereye mu mujyi wa Kigali akarere ka Gasabo umurenge wa Kinyinya akagari ka Kagugu umudugudu wa Giheka. Riramenyesha ababyeyi basanzwe barerera muri iri shuri ndetse n'abifuza kuharerera ko batangiye kwandika abo mu cyiciro cy'incuke ndetse n'abo mu mashuri abanza umwaka w'amashuri 2024-2025 bakira ababagana kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu mu masaha y'akazi saa 2:00 kugera saa 11:00. Ku bindi bisobanuro wahamagara nimero ubona kuri screen zawe. Ushobora kandi kwiyandikisha binyuze kuri link usanga kuri website y'ishuri ariyo y3@bbf.org. BBF School, Culture, Education and Knowledge. Genda savuratsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo gwiza kandi rugendo ruhire. Yes, reka nizere ko abantu badukurikiye bari mu bice bitandukanye njyaba mu Rwanda haba no hanze y'u Rwanda ndabashimiye cyane abantu bakurikira urugendo online TV ndetse n'abakurikira yadufashije TV show ngeritwa saa mu gakire. Ndagarutse nshimiye Imana cyane ko nongeye guhura n'abana musiko ndi inshuti y'abana kucu umeze neza? Meze neza. Est-ce que ça va? Ça va bien. Ça va bien. Comment t'appelles-tu? Je m'appelle Yadiga Abdakoutoubikeza. Ah, mais ce que tu as fait? Non, je n'ai pas fait. Kandi yabaye amafaranga bwashize kugira mu mitirizi izina ryo none ryabananiye mu gihe sete na mate byari bindi mu mutwe urumviza amazina ntarayibagiwe wowe wabe wibuka uko yitwa bamwita kuki iki uvuga wegereye bamwita kuki yitwa Yaditso mapen anini kuani benen yakofi benen. Non, il s'appelle. Non, elle s'appelle. Non, Didi. Didi, il s'appelle anini kuani benen. Non, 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 non. Il s'appelle. Non. Il t'appelle. Il t'appelle anini kuani benen yakofi benen. Bravo, bravo. Kuchu. Ninde muntu wibuka muri abanga? Ndabibuka bose. Uyu ni? Eh? Uyu yitwanje? Uyu ngunaho bamwibuka neza. Uriya? Fabri. Akora iki? Eh? Akora iki yakuga? Eh? Akora iki? Ndabyibuka. Avuga koko. Eh. Eh, umeze neza? Yego. Warakuze. Hari ugize imyaka ingahe? Umunani. Umunani yose? Washaje wiga mwaka ngahe mwaka biri ngiye kujya mwaka tatatu ubitsita ku ishuri yego nungere nakuzaniye Fabrice na Gasoki ubwashize wabahaye amafaranga uyu munsi ugiye uyu munsi wabwiye ati abahungu bawe ndabizi ko badaherutse kurya ku nkoko comment ta parti. Je m'appelle Anneli Kwan Belien et à côté Belien. Je suis venu ici. Moi, je m'appelle Anneli Kwan Belien et à côté Belien. Est-ce que tu es un garçon ou une fille? Un garçon. Une fille. Une fille. Non, je dis un garçon. Une fille. Je dis un garçon.
Ese garisa ni iki Fabri? Ese ni umuhungu. Ehe, umukobwa kitwa? Yee. Umugabo? Papa. Pera wowe. Mompel. Ehe. Oui. Père. Père. Mama kitwa? Mère. Maman. Fabri ni kiwibuka kuri aba bantu ubwo twahuye bwashize hari uburyo twaganiriye ndabyibuka ndabyibuka batubwiye byinshi ku buzima bwari bumeze ndabona bose baranakuze ko nari mbazi imbere siko mbazi mbenye umwaka uciye mudahura barakuze tu abari gucara arakuze n'uyu ngwira akoze nawe yarakuze cyane ko sam umuntu ava kure buriya ndibuka ko rimwe bigiye no kudama amafaranga kugira ngo dufate izina ryabo ndabyibuka nabwo bigeze kudama amafaranga abyo nyine kana ariko tuzi ko tubasure kuko nyine inshuti abari inshuti igihe cyose ujye kubona aba bana bari kuvuga ikinyarwanda kandi ari abazungu n'ibitungura biranungura tu nkuramwana ugana kuriya uvuga igifaransa uramwana ugana kuriya uvuga igifaransa birambabaza birambaza ko umwana ngana kuri yavuga igifaransa nge nacyo nzindindi ni vide umwana akavuga igifaransa kugira ngo akivukiyemo nge wajyango nani ubwo mba muri kino gihugu bana basigaye bazi igifaransa kuturusha kandi iki gihugu ari twara batanze kuvuka ariko bakaturusha igifaransa sam ariko bivyo bitababasha gasagi ndabona wagize iki ave ntabwo bibabaje yewe ahubwo birashimishije kubona umunyamahanga ariko si abanyamahanga na abanyarwanda ni n'abanyamahanga gute ehe neza na abanyarwanda byose nyine cyo nakukiye mu Rwanda byose kimwe uruhande runini ni abanyarwanda urundi se urundi ni abanyamahanga ntabwo ngiye n'uno muntu bwa mbere atabwo ari umufaransa ndavuga ati yo mbega umuntu mu gihugu cyacu ese urebye nk'aba bana nibyo dukunda kwitegereza abantu banze babona bakomeye mu kigo uriyaho neza umuhinde fotokopi n'imisatsi Sam Shalai na gari nibyo kukubeshya no mwana mubonye. Nibyo kukubeshya Sam mubonye. Shalai uyivanye. Usubira mu nube babiri. Gasaji wa urebye kucu ubona yava mu mukeje ngo. Aha ngiye ndamutse ndebye bi America na Canada hanga. Kubera yuko imisatsi ukasa byose biramura. Kugara umwana wibatsinda kuki muri kumujyana hanze. Tudabesha. Mwana wawe wahege ico giye ni kera cyane n'abavuki ari ubundi hehe aha ngagise aha wavuki aha navuki batsiba n'umuntu n'abandi abandi bakujyana mu buhinde mu kigo nderabuzima cya Kagugu kucu nakuzaniye inshuti zawe umukucumeze neza imeze neza ndashimira imana nongeye gusuhuza abantu benshi badukunda mudukurikirana bari gukurikirana urugendo tv hamwe na yadufashe tv show turabashimiye cyane nsuza Violeta niwe mufatanya w'ikorwa yadufashe tv show hamwe na ekore abitonda abana banje biga nimushaka no kujyana abana ba ku ishuri andika abitonda wawawa abitonda ubasura ubuzana abana bawe bafyifaransa nk'icyo kucuri avuga ni byiza cyane muri benshi mudukurikirana mudukunda mutwereka n'urukundo mutwifuriza guseka no kubaho neza imana igi bapfa umugisha ndabakunda cyane murabizi mbahoza ku mutima okay. Dans les codes de mes rêves. Dans les codes de mes rêves. Dans le vieux connais à quoi toi, le cause est chère. Dans les codes de mes rêves. Il y a des amis dans la lune qui a un ami Pierrot qui leur prête leur plume pour écrire aux oiseaux. Dans l'école de mes rêves, il y a des murs colorés et un ballon qui joue à chat percé au bout d'une ficelle. Dans la
dans l'école de mes rêves. Dans l'école de mes rêves. Il y a le corps d'une maîtresse qui efface son chagrin. Et il y a des bonbons tendresse, plein les poches des copains, magazine toboggan. Merci. Les farcelles. Avant de commencer à farcer, ça va déranger, il va accepter. Papuri guseka gichi. Samu njendo umwe kubera kino gifaransa. Ngwi ngwi. Wanya waruri guseka. Wari binyarari gukora. Akoze iki? Ekwana nakubiye no mwana amutinye samu. Ari bera muri ngo. Yaje akora kuri samu. Eh. Tu veux manger? Oui. Tu veux manger quoi? Des frites elle quoi? Eh quoi? Et le fruitier. Ah, est-ce que tu es faim? Tu veux manger? Oui. Ok. Voilà, change. Quand tu veux manger, tu vas me dire que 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 est-ce que tu es content? Oui. Que tu vas ramener? Appétit, bon appétit. Merci. Gokura kazi. Appétit. Mesiye gasoji. None se ubwo nuko basengera ibiryo. Reka tubanze twumve umuntu ugiye gusengera ibiryo. Ninde ugiye kubisengera. Qui va prier? C'est toi? Qui va prier? Tu ne sais pas comment on peut prier? Kuchu. Kuchu wagaburiye abantu batari ku murongo na rimwe. Icyitwa gasoji nawe abazi ko kurisha intoki. Gasoji umuntu agiye kurisha intoki bigendute. Wakoze iki? Abafite na fata sabune ushireho onye kaba afite nagasoko we wari nagasansi kuri mama faranga ye abahaye n'amafiriti Est-ce qu'il y a du piment? Piment. Il n'y a pas. C'est le savon. C'est le savon. Le savon. Il n'est pas là, les fantasmes. On utilise le savon pour faire quoi? Pour faire la main. Comme ça. Kuchu, tu vas prier. Tu vas prier pour... Pourquoi moi? C'est toi le directeur.
Cheese. Ouais, vous dites quelque chose, moi je ne sais pas prier. Qui va prier? Qui va prier? Et nous sommes en premier. Then you say, Seigneur, bénissez ces repas, c'est préparé à ce que n'en a pas aimé. Bénissez, Seigneur. Bon appétit. Merci. Merci beaucoup. Et c'est Koutou. Vous avez dit le son? Merci beaucoup, monsieur. Petit garçon. Non, moi je suis un garçon. Tu es un garçon. Ou tu es une fille. Mourgan de Fabrice, Nati Fuga. Yashizi Fuga. Tiens, je vais vous dire. Nous, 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 sanga nawe gumuburiye kuri mwene ya mateka yawe nagasoji arya ninde u nagasi yikiri sanga nawe gumuburiye ho kuri aya mateka cham mono azakoresha njye yo nibuko kono yo nibuko kono da yo nibuko kono da ata yanyanze yambona nahantu ngeze adone me rwandere mwe numva ntacyo bitwaye cyo ariko ku rundi ruhande banumva koko ngomba gushima Imana nkicara nkayishima kuko Imana yankoreye byinshi Imana yankoye kure nimba iyo mbona inshuti zanjye ngo cyangwa zisigaze tugura tukicara bitavuga ati Imana araho wadukunze nimba abapapa bacu baratwanze ariko wowe uracyaduhetse ntabwo adukuyeho amaboko gira nabatijwe no mu mazi mera ejo bundi narabatijwe ndavuga ati ntangireka nakire Yesu umwami wanjye narabatijwe kuko sam Fabrice yarabatijwe ombe di felicitation am urabatijwe navuga ati kandi bagiye muri kampu ngenda ndavuga ati kandi bagiye kwatijwe wanjye simbatijwe kubera iki kandi ndavuga ati reka mbatijwe nakire Yesu umwami wanjye ari nabwo nabatijwe kirwa mu mazi menshi ndanjye mvamo ndavuga ati mwamumbaye mwera sam sam je navuga ngo data sinama ariko naramubabariye tu naramubabariye kuva kwa gatanu nabatijwe navuga ati reka mubabarire navuga ati reka ibyanjye byose mbyikure mu mubabarire ibyo byarangiye nakire umwami wanjye kamubabarire wabyemera duhuye tukaganira ubu byo none nabyemera sam reka twizere ko intambwe uteye nagasaga zayitera gasa kubabarira ni byiza cyane ni byiza ariko sinzi ko nzabatizwa vuba oya yewe ko mami avuga ko ashaka kubatizwa ha none ngiye kuva mu Rwanda mama nari kuzabatizwa ni ukubera yuko hari amara y'idimenshi yari akintegereje ngiye kujya kwiga mu mahanga mu Uganda ewa ni Imana ishimwe ko kuba ngiye kujya cyane reka mubwire samu nubwo bavuga ngo abantu babyina mbere y'umuziki njye umuziki wanjye urimo kubera yuko aho wa mumeri nyine unyishyuri asigaye ambwira ngo nibabe bahiga ibyangombwa ewa uhita umanuka urumva ntishimye ndamutse ntishimye nanamushimira nazishima ndi
umugisha cyane urumva ari byiza baragusize inyama sheti inyama n'ibisheke cyangwa gasoje nsize mu Rwanda ariko nta hajye no siko mutari kurya mugari ko na courage uja kata uwe uje ako se wajara mu bwa mbere muri ino kugeza abantu ibaze ko kucu ari kubaseka uguri abantu inkoko none bayitinye c'est glam Ngo data acu numwe. Urasasa. Aru gaso ndi nabuze ngo urasaka so data kureba ku musatsi. Urakabye. Ina. Aita tanya kuvuga byari. None se ari nkopo nibijumba n'igice byo. Bijumba. Eh? Bijumba. Ari nkoko nibijumba n'iki kiryoha? Nkoko. Ari nkoko nibijumba n'iki kiryoha? N'ikijumba maranirirwa nkanacibika mu bipapu. Ku ishuri nibyo bya. Eh. Ukundi nkoko cyangwa ukundi ifiriti? Ukundi iki? Sakusa. Ifiriti. Musetsi. Shaburu mushi rero bakuzane tukureke irite ujye ujya kwirira inyama Fabri kubera iki kijumba Sam ibintubonye ejo bundi kuva ku myaka ibintu y'ikijumba ntari kurya nyampinga batinye ngo batazakubenga wanze kurya yabaye nyampinga noneho Fabri waba uri kuvuga ngo wa mwana azaba misi urabona ko yaba misi wabyara azaza wamutora nta mu ijwi ryanjye nubwo yabavuga ibidapfuye nubwo yavuga ibipfuye nta mu ijwi ryanjye cyambere cyo ni inshuti yanjye mama ni inshuti yanjye ni na mwiza basi ubwiza bwa kucubuwe njyewe ubwiza mvuga si ubwo ku isura ibaze ko yihandagaje akabwira mere wiwe bakatugurira inkoko noneho ibaze aramutse ari misi yajya atanga ibihe bitekerezo atanga inka yahabanye ngaho mva niba bahaye inkoko ubu none akingana gutyo ubu nakura ibaze nyine no bene kubiri de la fanta tugatine kubiri patine le kanyo kubiri ele kubiri No. No. Noneho ajyayo afite umwaka n'igice ataramenya kuvuga noneho akurera muri creche yo muri ecole abitonda akajya yirirwa yurumva birirwa y'umunsi wose amasaha twamaraga ninjoro ni makeya
bugitondo wenda keretse muri weekend noneho aha kuri yakuriramo kuvuga ikinyarwanda biramugona no kuvuga nge nago nari nzika zavuga azavuga n'ikinyarwanda none se wowe igifaransa urakizi oya nana nyine basigaye bakinyigisha ubwo nicyo kintu nibazaga nkavuga ko avuga igifaransa cyinshi mu komunikano te mu rugo basigaye bakinyigisha bimwe basigaye babinyigisha nka bimenya bimwe na bimwe nyine wenda ari yavuga ati ndashaka manje chaka doro sinari nzi kamazi yitwa doro ngo nshaka iki harya kucu harya akunda kuvuga gute ibyibanze ni manje doro chai firiti ibyo byo nawe utabyumva ya yego iyo uri kubona babana ngira ngo ndi mu banyamakuru bakugezeho cera babana bakiri bato nanjye biranshimishe mbonye bangana rutya ndishima cyane mfite aga foto ndi kumwe na so ndacagafitera reka ndebeka kaba kuri Instagram Is this? It's this. I'm listening. I got so jealous. I don't know why. I'm just looking at you. Oh. What are you doing? I'm here. I'm going to go to the house. Uvuga ataho kugira ngiye ngomeze kuruhana aba bana reka mboherereze mu byaro cyangwa bajye ku muhanda kubera iki wemeye ukavuga ngo ibyo bintu byose nubitekerezeho wababyawe ukiri umukobwa ukiri muto ibyo bintu byose nicyo cyaguteye imbaraga kuvuga ngo nzakora uko bishoboka kose ubona ko abana bawe bameze neza abana bawe biga neza ariko nanone iyo uri kwishimira ibyo bintu hari igihe wibuka ibibi wigeze kunyuramo cyangwa se intambara wigeze kurwana uri kumwe nabo kubera icyo uwo mutima wavuyeho kuvuga ngo uko ubuzima bwose nzabamo ngomba kububanamo n'aba bana kandi urabona ko rimwe na rimwe ubona ko abana baba bafite uruhu rumeze gutya cyangwa se ruvanze inshuro nyinshi umuntu aba yumva ko banyina ari abakire cyane cyangwa se akumva ko ba atakwiriye kumubona ariho mu buzima bubi ariko ndabyibuka ko we wagiye usiraguringana na bukemera kubaho mu buzima bubi byose ukabyemera impamvu cyabineye nge nakuze nubwo nakuze ku myaka 13 naribanaga mu nzira ngenyine nta babyeyi nari mfite nabaye imfubyi ndi muto cyane ikindi cya kabiri abana kubabyara numvaga nta wundi nabatera cyangwa nabajugunyira kandi no kuyikuramo uwo mutima ntabwo nari byari gukunda naravuze ni nubwo base batamfasha nubwo nta muntu mfite wamfasha nzaruhana n'abana banjye paka bakuze paka icyo nzarya nzasangire nabo aho nzagwa bazagwaho niyo mpamvu imana nyine yarebye umutima mfite ubona urabyibukaho nabaga cyajya uhansanga ukuntu hari hameze birinda nubwo abantu b'abanyamakuru nawe wankoreye uvugizi ndabyibuka kugira ngo mure na Tonto Baraka wabigizemo uruhare kandi Tonto Baraka ndamushimiye yaramfashije cyane niwe watangiye kumfasha cyane hamwe na Yago hamwe n'abandi ba Esdandere na Fimiti na Bagti niho na Violeta namukuye niho na n'uyu urihira abana Madamu Sandra ekora bitonda niho namukuye nibwo abantu bankoreye uvugizi ariko ni Imana yabikoze simvuga ko ari mwebwe mwabikoze ni Imana yabakoreyemo iravuga ati
uyu mubyeyi ndamuzi, umwana ndamuzi n'uwanjye, reka nzamushimishe, nawe yaranyuze mu bubabare. Sibyo, hari igihe nseka umuntu akajya avuga, akavuga ati urirata cyangwa uwo murengo ngo uzashira. Njya mbibona babyandika hamwe kuri TikTok kubera nkunda kwibyinira. Ariko uzaho navuye, unzi kera, nagajya avuga gutyo. Unzi kera ahubwo aravuga ati ishimira, ati sekera. Ndabikundiye wasetse, sibyo? Ni Imana rero bira byose, ni Imana yabikoze. Nange uwo mutima si uko ntago ari njyewe. Sinakwirata ngo ni njyewe, ngo nagombaga kufata, nagombaga kubarera. Hariho ku mugani yego, hari ubata afite naho batera, hari n'ubajugunya adafite naho abajugunya, sibyo? Ni Imana yankomeje. Ima umutima wo kwihangana. Ibi ntago ari umuntu ubikora. Imana ikorera mu muntu. Ndashima Imana rero yampaye uwo mutima wo kwihangana, wo gukomera, nkarinda ngeze gutyo nsinze. Haracyari urugamba ariko urusigaye ndumva ari rworoshye, sibyo? Bitewe naho navuye n'abana banjye, niyo mpamvu nsigaye nisekera. Yego, guseka ni byiza. Ngo mugani wavuga ubutumwa ngo byica amagini. Bigira ute? Byongera iminsi yo kubaho. Bigira ute? None dore Kucu yanze guseka. Kucu, est-ce que tu peux sourire? Abana bawe ushobora kubasobanura kuko ukuntu bameze, ujya ubona hari imico cyangwa se hari imyitwarire bagira y'abandi bana, cyangwa se haba hari guhenda n'uburyo nubwo wenda batabanye na ba se bababyaye cyangwa se batabaye mu bihugu byabo, ariko hari ukuntu umwana avuga ati avukanye nk'amaraso ya ntabwo byabura. Cyane cyane wenda hari igihe kimwe utumwe wenda nk'utwo dupiza, nubwo tutaboneka rimwe na rimwe, wumva wenda aradukumbiye ice cream, ariko n'abantu n'abirabura baradukunda. No kwitonda ntabwo basamara cyane cyane, keretse uriya n'ukunda gukubagana cyane, ariko nawe si cyane biri gushira. Ntoya nta kibazo, bameze nk'abanyarwanda, biravanze. Afitemo nanuzana n'imyitwarire ya ariya ni Kabarondo, ni Kabarondo Kayonza byose biravanze, byose barabifite. Oya nta kibazo. Muri bo ntawe uzi ubona umukarakitere kubera ntatindanye nabo cyane, ntago sinjya mbireba sinda nabyibuka mu gusa. Harimo agasura, bose basa na basa, ariko ndabizi aho bari barabizi. Wigeze uvuga akantu ngo abantu bari bajyaga babona ufite aba bana kubera n'abana bashimishije bakagira ngo uri wakoresheje iyo mvugo? Aya ndi umukozi, n'ubu baracyabivuga. N'ubu baracyabivuga, ariko niyo mpamvu nakunda kubagenda ngo bamemba menshi. N'ubu baracyabivuga, ntabwo ari kera gusa, na n'ubu iryo jambo ryo riracyahari. Ntabwo uburyo bwemera ko ari abana bawe, keretse wunzi neza wambonye kuri YouTube kubera benshi na benshi, ariko nyuma abandi babona ngo ndi umukozi. Ntabwo bikubabaza? Yaba ari kuvuga ngo umukozi birakubabaza? Ntabwo kabura kukubabaza. Umwana wawe wagiriye ku gise ngo ni beza, ngo cyanyina ni kibi, nyine ntabwo byabura kukubabaza. Tujye tuvuga, tujye tuvugisha ukuri, turi abantu. Iyo umuntu avuga ngo ni mubi, njya nibaza ubwo we ubivuze hasuti? Njya nibaza umuntu iyo avuze ngo ndari muntu mubi, nibaza ubivuze hasuti? We nta muntu mubi urabona? Njyewe se? Samu nawe. Nta muntu mwiza ndarabona, nta n'umwiza, nta n'umubi nari nabona. Isura barahari samu. Abantu babi? Oya. Uyu nguyu uri kuvuga ngo abantu babi barahari? Uramutse ugiye mu rusengero wicaranye n'uwo muntu uri kwita mubi, bakakubwira ati bwira mugenzi wawe turasa n'Imana, wabura kubimubwira? Umuntu arabona mu ishusho y'Imana. Abantu benshi ni beza ku isura tu, ariko ku mutima. Imana isa nande muri mwese mwicaye hano? Yesu. Wese. Aya. Ese Imana ni inzobe cyangwa Imana ni? Ni buri wese nyine. Reka nkubaze. Imana ijya kukurema se?
Ije zivuga ngo nje ndi nzobe. Uyu muntu nange rakamugira inzo. Muri filime batweretse bigeze batwereka Yesu w'umwirabura. Mhm. Eh. No nese abazungu. Nuko abazungu. Nari kumwirabura aramutse yiki. Ko ndababwiza ukuri. Ku mugano wa kakare. How dare do they? Ni gute. Abantu bazima bifata bagakina filime ya Yesu. Ngo bashaka ngamafaranga nturi yapfuye yazizi. Miss Kuchu. Kuchu. Watinye ndi muri aba bagomba bi. Ndabara ko bi. Ejera hano, ejera miko eh. Ejeri de. Ejeri pega mire na kuchu. Ejeri. Muzane. Yego yego. Kungo ya ha sada. Bite? Miss Meseleza. Yego. Cyane. Yego. Abakozi babyuka kare kurusha ngewe. Ariko ntabwo ujya ukoropa. Ndakoropa? Ndoza ibyombo. Nagafasha umutantine guhanagura intebe. Dabija gake yoba babizanye. Tupariye. Watenye Fabrice na gasoki. Oya na. Na biri. Muna abantu ko nari ndi kujya cyane. Ko nari ndi. Mano yongoy. Uyu ni uzi kurya. Uyu Mukwera narindi kugifirit nanuga ari kugifirit nange yari kuhera ari kujya nanone uyu we mwasangiye bari abaje ari bari bagabo babiri ndende muru ndende ndende musangiye now ari kontangira nu nakwari Ije yo hat ni duchuro de musangi ngeu ariko hari gihe ndi kugishiriti mu isahane yawe afitiwe yarangije ibindi abonye ko natarangije ndi kureba ibindi bintu noneho kwararaza afati ifiriti nari nsigaranye nona avuga ngo omadoni anko ngo bamuhaye nanone mujya mu Rwanda ho gake ninde yari gihe mufati ikintu mubwiye noneho araza ranosha na kingewe namukoze uramureka kubera icyo wamuretse nuko ana nashaka kumubabaza n'umwana uramukunda uramukunda uragakeya kwera akora ibintu bitari byo arakubagana yego nago mwanga cyane
Iyo nkora amakosa avuga ngo mbikore vavu. Rwa muzongera. Ishuri ritsinda. Yego. Ubwo kagahe. Wambere. Wambere, kubanje kureba mama. Kubanje shuri bangahe. Makumyabiri na babiri. Umuntu n'amanota kahe. Ijana ku ijana. Oya, apana ku ijana. Ni mirongo icyenda kuri ku ijana. Mirongo icyenda na gatanu ku ijana. Maze kubabaza Fabrice yawe yarabonye yategereza. Gasogi. We. Ayawe nangaye. Njyewe nanga kubeshya kubera yuko kubeshya nta kintu byungura. Nabaye wa karindwi manota mirongo irindwi n'atandatu. Muri batanu ba mbere ubundi bajya bavuga ngo umuntu wese ashimire uwamuhaye. Ubu ngubu ni iki kintu muzaha? Nimwemerera ko aniveriseri azansaba icyo ashaka nzake. Uzi ko aniveriseri y'igihugu ku ishuri. Ari mu kwa kangahe? Njyewe mu kintu umwemereye azamamagare kuri nako uzamamagare nzamutamo. Natwe tumutemo. Mwe muzabitegura mubwire mbere mama baza. Mwe ntimuzigere mumbwira ngo ibi n'ibi. Sibyo? Ariko mwambwiye ko nimushaka kuzaza kuzasangira n'abana b'abana bo kumubona. Nawe n'umwembise byaba byiza. Sibyo? Ntibyageze ko tugasangira. Ariko mba ndi kwibaza ku bireba ukuntu aba bagabo bari kurya banze gusoza kuko baba babana nabo. Njye ndacyagera nta mugabo nzashaka. Ubujya uzabanze wige ukure, sibyo? N'ukuru uzaba iki? Miss Rwanda. Miss Rwanda. Uzaba Miss Rwanda. Wowe usuri gukoma amashyi y'iki? Genda byemeye sam. Uzi gukura ufite intego, sikintu waba ari byiza. Uzi iyo umuntu amaze gukura. Warambwiye ngo uzaba umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke. Ejo bundi twagiye duherekeza na kwigendera. Umwana we niwe yarambwiye. Ngomba azabe meya. None ubwo tugiye guharana turi babiri. Reka turebe. Nawe yarambwiye ngo ari kwiga cyane kandi yaramaze ni umuhanga ku ishuri. Azabona agasaba meya wa Nyamasheke. Sam nanjye yaba meya nzaba visi meya. Ntushoboye kurasa? Oya ntuzi ubundi ko bava ari inshuti yanjye ubwo n'umwana we ni inshuti yanjye. Tugiye guharana n'aba visi meya nzaba n'aba meya nzaba visi meya. None se bimeze bite? Bimeze bite boga? Bimeze neza? Yoga leti tala simi tala. Est-ce que tu ne peux pas parler au Kinyarwanda? Leti ni tala le couleur. Parler au Kinyarwanda. Yoga. Parler au Kinyarwanda. Tala zamabat. Ah. Yoga, il est rouge et elle est couleur. Ça c'est quoi? C'est le simi tala. C'est quoi? C'est C'est
Ampure dofa. Ampure mu gifaransa. Eh, ampure. Eh, ampure electrique. Eh, murasoje se. Yo musoje kurya se mubigenzo. Ndashaka. Yo usoje kurya. Usuye ahantu baguhaye ibiryo urasoje ubigenza ute ndabashimira ndabashimira nkasaba imana ngishubize aho ba muri byo byose wakoze iki wasoza kurya wewe wakoze iki ndashimira amakucu kucu none n'abantu mwabo yitwa nde ariya mutangije ibyo kudafata amazina ku muntu undi iki hariya ni cyiza irakoze eh kruari na cyiza na mama we kruari kucu na mama we samu ntabye ndamushimira yamushaje cyane biba kwa byeyi bace kurera abana utazise bakabarera bakabashyira bakabarera bagakora bakazamuka kagira kure ibintu biva kure byango jabone umubyeyi wemeye kurera abana be akabarera ngurutya kazarinda bakoze bakagera kure bikayarinda bigera kure kandi mbwira ngo mugumye mu mushyigikire kuri YouTube channel ye sam ariko mushimire n'umuntu bita Violette yashize yabataye mu we nagasoye ya nimbari garda force baba yabaye jade poche muri YouTube Violette God bless you turagushimiye cyane kandi gushimiye ko udufashe uyu muryango Imana igi biguhera umugisha cyane nje burangu ndagushimira buri munsi baragize muri ari kujya ngo ndagera aho agera kuko hari benshi batabyifuza ko umuntu yagera aho agera ariko kubera imbaraga z'Imana Imana yaragushyizemo umwuka ukazamukagera kure niyo mpamvu nshimira Imana cyane ndayishimira cyane kuba yaremeye ko twe nk'abana be tubona ababyeyi badukunda batwiteho neza bakaturira batazi icyo tuzava muri samba umubyeyi ukora atazi icyo tuzavamo papa yaragutaye mama akakwi kakwihamba akavuga ati ngiye kukorera mpaka nawe ushinze urwa rugo samiza bari imbaraga nyinshi byo nyine kukorera ukabona uvuze ari ubyuka ajya guca inshuro akagendaga agakora iki gishoboka cyose kugira ngo urye samba umubyeyi ndamushimira niba mushimira mama ahantu hose mani ndamushimira ndamushimira samba kuko mama kucu iyo nimbaremeye akavuga ati kandera abana banjye bahase n'abahari akabarira bagakura bakagera aho bari samizo nizo bone nizo bita imbaraga z'umubyeyi cyane pe nkunganiye ariko ikibazo wari waze nta kine iyo wazi ibintu byose nta kibazo cyo gushobora afinga bishoboye nge ndashimira buri muntu wese uba wagize uruhare mu kufasha undi cyangwa no mu kudufasha twe turi aha ngaha by'umwihariko nyine baba byayi baba bari hanze bakemera bakigomwa nyine kugira ngo bagenze babo bari mu gihugu cy'u Rwanda baticwa n'inzara nyine mbega nyine cyo nabivuga gute batabaho nabigusha akemera niba yaryaga nka kabiri akabagiye kurya rimwe kugira ngo umwana wundi akunde akura azave mu mugabo urumva rero ni ibintu byo gushimira abantu cyane ngenda shimira buri muntu wese wagize uruhare mu kumfasha nkaba naravuye ku muhanda noneho agafasha inshuti zanjye agafasha nabo nzu akakanya akamfasha ngewe na nge n'umuryango wanjye atatuzi tutamuzi jase nyine n'inezu yisanga imbere nkuko yamfashije nkuko na n'ubu ngubu akimfasha nanjye buriya niyo mama mvuga ati ninkura pe nzakuba kabiri niba nka gutya baramfashije bakavuga ati mfashije uyu mwana azajye ku ishuri kugira ngo ahazaza azatunge umuryango we bivuze ngo nge nzafasha bose nzafasha umuryango we wose cyane pe Imana izabigufasha izaguha ubushobozi bwo kubikora kandi uzakora n'uwo mutima ntuzahinduke kuko biba byiza cyane uzakora iki nukuri uzakora iki
Ndi kumubaza ngo ngurashaka kuba police umusoroja cyangwa quoi tu veux être qui tu veux être police soldat ou docteur ou pilote elle se fait des police afande Pourquoi? Parce que je veux police. Tu veux police? C'est comment? Les voitures de police, c'est les voitures de police. Et tu rassoges, tu dis que tu es là. Ndabashimye kuba baje. Ndabashimye kuba baje kugurira ibiryo. Igihe cya mbere. Ntabwo bakunda. Nuko iyo navutse mbaye mukuru igihe mama yabyaye kwari nago twari tuzi ukuntu turi kubikora kwera nago yafite amafaranga Imana yarahabaze Imana yarabikoze ukuntu Imana rero Mama, kwari n'abantu bose badufashije n'Imana. Urakoze cyane mama kucu. Reka dusoze reka ngushimire. Nabo nibaza kudusura. Tuzabakiriza Serena. Ibijumba. Ibijumba ariko muri Serena Hotel. Ewan. Serenite. Bazaza kuri Serenite. Bagakire. Shegakire. Ewan abagira inkoko. Bagira ifi. Uzarebe ikiganiro nakoranye na Mbindi. Ndashimira abantu badukurikiranye muri iki kiganiro n'ukuri ndashimira abantu badukurikiranye muri ibi biganiro ndashimira urugendo TV ndashimira buri umwe wese urugendo online TV ndashimira Violeta mu minsi iri imbere yadufashije TV iza tuzongeraho Vio TV show yadufashije Vio TV show bitewe nuko Violeta niwe mufatanya w'ibikorwa w'icano yanjye izina ni ryo muntu izina ryanjye
bitewe n'ukuntu izina ryanjye rifitemo rikubiyemo byinshi niyo mpamvu naryise gutya niyo mpamvu rero ndashimira buri umwe wese Madamu Sandra ekora bitonda Imana ijye iguha umugisha buri umwe wese tonto kadahi mana we muri benshi kandi ndabakunda cyane muri benshi muri abagaciro muradukunda muratuzirikana muduha ibyishimo mugerageza kugira ngo tujye duhora twisekera twishimye kubera aho twavuye ni kure ndabashimiye cyane by'umwihariko buri umwe wese twifuriza ibyiza Imana ijye ibaha namwe ibyo mukwiriye turabakunda cyane mukore subscribe share and commentary ciao ciao